ikindi cyakabiri yifashwe ninda birenze saa 12 n'ibihumbi 800 kugira ngo kugeze bugaragara ubwo yita yafite ubyarira mu rugo wapfakira ubwo n'Imana ihahagarara abiganjemo abagore batuye muri uyu mudugudu wa nyenyeri nibo bakunze kugaragaza izi mbogamizi ziterwa no kuba nta bitaro bibegereye muri aka gace aho bavuga ko ngo nko ku badamu bashaka kubyara hari ubwo ngo bishobora kuba byabaviramo kwatakariza ubuzima kuvuga ati kwegwe nk'abagore nyine kubyara biratugora cyane korako ibitaro biri kure kuko hariho n'uwapfuye kubyara nyine byagoranyije agerayo yangiritse umwana arapfa nawe ubwe ahita apfa urumva icyo ni ikibazo gikomeye cyane twebwe dufite ahanini ku babyeyi twe biradukomereye ngo nduvuga ngo iyo ufite umuntu wawe uri bugufegereye ibitaro uragenda ukacumbika ukabayo kugirinda nigufata ugera kwa muganga byoroshye ariko icyerekeranye n'ibitaro twifuriza karushuga cyangwa tukajya ahantu bita gakagati ubwo gakagati itagiyeyo ujya hano bita Kanombe Kanombe na miti baduha yaba karushugaho ngaho bavuga nago wajye uvuga ngo urarwaye ngo urabone imiti ikindi cyakabiri yifashwe ninda birenze saa 12 n'ibihumbi 800 kugira ngo kugeze bugaragara ubwo yita yafite ubyarira mu rugo wapfakira ubwo n'Imana ihahagarara ariko ibitaro byari biri kure aba baturage bavuga ko kuri ubu bivuriza bugaragara ariko kugerayo nabwo ngo ntibiborohera bitewe nuko ngo kugira ngo umumotari akugezeyo akwaka amafaranga 400,000 ikibazo bavuga ko kuyabona biba bitaboroheye akaba ariho bahera basaba inzego z'ubuyobozi ko babafasha bakabegereza ivuriro icyifuza twewe twasaba wenda baduha mu bitaro karushuga kuko karushuga n'ibirenge nanagenda nkagerayo ariko kuvuga ngo natike fite kujya bugaragara kuri moto ari kumanywa n'ibihumbi 400 ubwo yo nayo afite nuko nguko nyine n'ukwipfira gore ikindi gihari gikomeye twabona nacyo cyatugeraho vuba ni ibitaro iki kibazo ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare nabo bemeza ko bakizi ariko bakavuga ko hari ikigenda gikorwa kugira ngo babashe kuba bagikemura nk'uko umuyobozi w'aka karere abisobanura ubundi dufite imirenge igira centre de sante n'imyaga hari centre de sante ebyiri dufite rero n'amavuriro y'ibanze ku rwego rw'akagari ntabwo turashobora kuyageza mu tugari twose koko dufite utugari 108 ariko tukagira amavuriro y'ibanze 83 ubwo rero ni ukuvuga ko hari utugari tutarabona amavuriro y'ibanze poste de sante ni inshingano tugifite kugira ngo ahantu hose poste de sante zihagere utwo tugari ubuye dusigaye natwo tubura duhangayitse kugira ngo turebe ko hazagera poste de sante uko ubushobozi rero bugenda buboneka niko tugera twongera poste de sante uko bihe bikurikirana ubwo nabo kagari kabo nabo poste de sante yicaye rihagere yigendeye ku igenamigambo kuri ryakozwe uretse kuba kuri ubu bavuga ko ibitaro bibari kure ndetse ngo bikaba binabavuna kugira ngo babashe kuba bagerayo usanga kenshi aba baturage banashyira mu majwi imwe mu mihanda yangiritse igana kuri ibi bitaro bavuga ko nayo ibimbarutso mu kugira ngo ibiciro by'ingendo birusheho kwikuba muri aka gace batuyemo Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare Ni mu mudugudu wa Kiha mu kagari ka Rwantondere mu murenge wa Gatori umukecuru Mukambuganga Saverina uri mu kigero cy'imyaka 75 y'amavuko aratabaza ubuyobozi bwite bwa leta nyuma yuko inzu yamuguyeho kuri ubu akaba yirirwa azerera kuko ntawo kuba afite ndetse nta n'uwo kumufasha kuko umugabo we bashakanye ngo yapfuye n'abakobwa be babyaranye ngo baheze muri Tanzania ubwo bari barahungiyeyo akaba avuga ko atazi neza nimba baba bakiriho cyangwa se nimba baba barapfuye akavuga ko uwo bari barahungukanye mu Rwanda nawe nta bushobozi afite ku buryo yamufasha bayeho nabi nuko rya abaturage bo bampaye baguha iki n'iki barumpa ibishyimbo abampa ibigori barumpa amateke ubonye ibijumba arampa ubonye umwumbati akampa niwo mu ngubu tugora indimo ndya umutore niwe atunyoherereye ejo ejo ibiro 5 bari mu imbere mu mahanga kurya kwanjye ni ukurya mpawe n'umuturage nta suka afata ntacyo navunikiye mu muhanda nkora umuhanda
muri biyope ubwo twinjiraga mu nzu y'uyu mukecuru nta kintu kibereyemo uretse injerekani imwe n'utujerekani tubiri twarindwi ndetse no dusambi twajegaguritse ibyatumye tubaza aba baturanyi bi uko uyu mukecuru abayeho aho bavuga ko aryo utwo bamuhaye rimwe na rimwe yabatagize icyafatije akaburara njyewe nitwe nka me France nawe ugiye kuguha amakuru ya mukamuganga kunika ndi mutwara sibo wiwe abayeho ati abayeho nabi arya aciye inshuro cyangwa atabishobora guca inshuro abaturanyi akaba aribo bamuha ibyo kurya ndamusabira ubufasha bwo kugira ngo muzamwubakire cyangwa se mugire ikindi kintu mwamukorera cyamufasha kugira ngo asaze neza abayeho afashwa n'abaturage gute aragenda nko mu rugo wenda urugero aje nka hano nkamuha ingemeri y'ibishyimbo nkamuha ingemeri y'ibigori nkamuha nk'ibijumba n'igitoki ubwo ejo nanone akajya mu rundi rugo nuko nguko abayeho inzu yamuguyeho iri yari mu bungu baracumbitse icyo namusabira nka leta igomba kumufasha ikaba yamwubakira uriya mukecuru ni umuntu utishoboye uriya mwaka yaravunitse afite imvune abana niyo bamuhamagaye ku murenge ntago abasha kuhagera ubwo twageraga haryama ni kudusambi twacikaguritse aha turambika hasi maze agakumbagurikaho yakomeje atubwira ko ubuzima bayeho bumugoyi kandi akaba nafite ubumuga icyo saba leta ni uko bampinze nka tangwa mu nzu yanjye ubwo twamaraga kubona ndetse tukumva iki kibazo cy'umukecuru afite twahise tuvugana n'umuyobozi w'umurenge wa Gatori Bwana Adrette Hakizamungu tumugezaho iki kibazo cy'umukecuru ndetse tunamubaza icyo biteguye kumufasha yadutangarije ko batari bakizi ariko ko bagiye gukora ibyihutirwa bakareba icyakorwa murakoze Gatori murakoze kubugize nyuma ariko twita no ku kibazo cy'umukecuru mu buryo bwo kubona aho yaba kuko urumva ni ibibazo bitoroshye kuri we uyu mukecuru aravuga ko kuva inzu ye yamusenyuka nikamugwaho ari mu ruzerero aho arumazemo imyaka itanu yose akaba asaba leta ko yamutabara ikamushakiraho kuba akava muri iki kibazo cy'uruzerero ngo nubwo kubona ibyo kurya bimugoye Gatera Alphonse BTN TV Ikirehe Iburasirazuba bw'u Rwanda Mugiye mu bice bitandukanye by'igihugu abaturage bishimira kuba bamaze kugerwaho n'iterambere ndetse bagahabwa n'umuriro w'amashanyarazi. Bamwe mu baturage batuye mu mudugudu wa Mibirizi bo ntago ariko babibonamo mu karere ka Kamonyi kubera ko bavuga ko umuriro bahawe urutwa nuko batakagombye kuba barabubonye ngo kuko mu masaha y'isaa 12 z'umugoroba buri gihe uyu muriro ugenda ukagaruka kuwundi munsi ndetse ngo bakarara mu kizima bibatera n'umutekano muke wo kwibasirwa n'ibisaba mu masaha y'ijoro nange ndi mu bantu babura umuriro umuriro wanjye ugenda saha 12 turi abantu 74 hamwe uragenda handi agasigara haka noneho twa nge nahamagaye umuyobozi wa Yewasa Ruyenzi arambwira ati mukanya birakemuka biranga dukora liste tuyijyana ku kagari mafuba dutereraho kashe y'akagari turaje abari bagiyeyo ababwira ko biri bukemuke vuba ameze ugahita ugenda nta mwana tugikoretide nkaho nta kintu na kimwe umaze noneho mwadufasha mwamwe mubasha kutugererayo ikibazo cy'umuriro rero nacyo muvandimwe ibyo bireke umuriro ugenda saa 12 ukazagaruka ku isaha y'isaa 4 dore n'abaturanyi banjye bari aha ngaha bari bubikubwire saa 12 umuriro ubuzimye burundu nta mwana ugikoretide nta ukireba amakuru ubu perezida agiye kwiyamamaza ntabyo turi burebe umva n'udutoroshi n'ukuzunza udutoroshi uyu muriro ntawo rwose icyo nacyo kwa umva byageze nubwo abayobozi bo mu nzego z'ibanze ariko netwe twabyikoreye nta n'umuyobozi abidufashijemo ukora turibarura n'indangamuntu zacu tudeposa kuri reke ibyo nabyo byabaye imfabusa iki nicyo baheraho basaba ko ibi byakagombye gukosorwa ngo cyangwa se bakamenya niba umuriro bahawe ari ikitiriro gusa nk'ubu urabona umusaza ari hafi kongera ko tumutora kandi yavuze yuko nta hantu na hamwe hazaba hatagira iterambere uyu muriro ahubwo baza bakawutwara tukamenya ko tuba mu kizima tukamenya ngo dufite amatoroshi gusa niburi nibarenga gusa se ubu kuma nk'ushatse wawubona ariko nibigera n'injoro nta uri bubu uyu muriro baraducuruza nyine ujyayo bakakwaka amafaranga yabo bakayabika hasigaye tugasigara mu kizima ku murongo wa telefone tuvugana n'uhagarariye rege muri aka karere avuga ko kino kibazo batari bakizi ngo ariko bagiye kugikurikirana ndumva ari ubwo tugeze
Kiyozo wa manimeroza uza telefona tukazawajira hotu kareyo. Sio na hotu kukareyo nga wenda huko wa kabili wa zamu kumiru kambas. Icyifuzo cy'aba baturage basaba ko abaye ari ingufu za transfonye bahawe akagombye no gusabwa kuba bakwitangira andi mafaranga ariko bakaba baguranirwa bagahabwa umuriro ubafitiye akamaro ngo kubera yuko kugira iterambere ariko ritubafitiye akamaro nta shingiro ryabyo. Ubwo ubuyobozi burababwumvisha ubusabe bw'aba baturage iki kibazo kikaba cyabonerwa umuti tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya chata. BTN TV mu karere ka Kamonyo mu majyepfo y'u Rwanda, Ndindahiro Valence Papi.